abantu bazi ko gukora dawa ari ibintu byoroshye ari ukwiyita gusa ngo ngiye gukora dawa nta kibazo iyo batarakwijomba ingumi utarakora dawa iyo umuti wa dawa utangiye gukora ku bisebe by'abarwayi buri murwayi w'igisebe ashakisha uburyo ari bwigize y'urwo rushinge rwitwa ibwirizabutumwa abatemera Allah subhanahu wa ta'ala nibo bafite imbaraga abatemera Allah subhanahu wa ta'ala nibo bafite ubushobozi bwose mu kiganza cyabo kandi igihe icyo ari cyo cyose uzagaragaza imyemerere yawe n'igihe icyo ari cyo cyose uzahaguruka ugakora ibwirizabutumwa nyaryo aba batemera Allah subhanahu wa ta'ala bari tayari kuguha adhabu zose zishoboka tugahita dutandukana ijana ku ijana n'abantu bose bazi ko urubyiruko rwose rugomba kuba ari abasazi urubyiruko rwose rugomba kuba ari abantu b'ibicucu batagira ubwenge urubyiruko rwose rugomba gutwarwa n'imiziki n'ibiki abada ntabwo ari ibyo hari abantu bashobora gutotezwa erega burya harassment ziri kwinshi umuntu ashobora kuguharasinga ukuntu dore ibyo byanwa dore ibyo bikanzu ahubwo atari kuguha muzima uziko wigira kabisa umuntu akaguharasinga kuzageza ubwo wumva koko hari ibyo ukwiriye kuvaho kugira ngo udakunda udaseba muri sosiyete yawe ati khuduri niyongera kukubaza umubwira utakazi ka Allah subhanahu wa ta'ala kuri buri munsi yarfa'u aqwaman wa yakhfidu akharin akazi ka Allah subhanahu wa ta'ala kuri buri munsi ni ukuzamura abantu no kumanura abandi kubazamura gute nubango kuri uyu mwanya wa none aho turi ubu hari urimo kwikira ikoti bamubwirwa abaye minisitiri hari urimo yishima ko yuriye indege pagiye hari uri muri ntuza ari muri graduation hari uri mwishimira ko abonye akazi hari uwishimira ko abyaye hari uwishimira ko yarongoye hari uwishimira ko hari byiza byamubaye nibyo sibyo nanone muri uyu mwanya ubu hari urimo avuza induru bamubwira ngo kuramo inkweto yinjire gereza kuramo inkweto winjire gereza hari undi urimo kuboroga horogoma barimo bamusogota hari undi uri mu ishyamba yiruka wunga urupfu hari undi urimo kurira bamutwara ibye hari urimo kurira kubera ko umugore yigendeye hari urimo kurira yuko umwana yapfuye hari urimo kurira ubu aka kanya ku isi hari abantu babiri gusa hari abari mu munezero kubera ibyiza babonye hari n'abari mu marira kubera ibyago byababaye abasore n'inkumi amahirwe ya mbere ni wa musore wakuriye ku burere bw'idini agasarira subuhi ku gihe agasiba kuwa mbere no kuwa kane akambara bikwiriye akavuga bikwiriye agashaka ubumenyi bikwiriye akiha Imana uko ashoboye uwo nguwo igihe abandi bantu bazaba barimo gushya twese turimo dutokombera ku zuba uwo musore wakuze atyo azaba yibereye munsi ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala yabona atazi ukuntu turimo gutokombera hariya kumva amahirwe mufite basore ngo murayumva none namwe muzagarukira Imana mumaze kuba ingoroje nkana bwira indyarya ari mu mugi almunafiq mu kinyarwanda cyiza n'umuntu wishushanya akaba yicaye hano yitangiye wamureba uti masha Allah yava hano akagenda akambara ikabutura aka kanya yitangiye rwose yabaye umusilamukazi mwiza rwose ufite imani hano hari n'abasore bambaye ibirehemba mu kandi gaya nagera haza aramanura yambarire munsi y'ikibuga bavuga ngo bashiri munafiqin shimwe n'ikuzo ngiya Allah subhanahu wa ta'ala amahoro n'imigisha bibe ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ku muryango we no kubemera bose bazakomeza gukora ibikorwa byiza nk'ibyabo kuzageza ku munsi w'imperuka nyuma y'ibyo bavandimwe duteraniye hano ndetse ko hari abantu b'intwari bakomeye cyane abantu bitwa urubyiruko
abantu b'urubyiruko Allah subhanahu wa ta'ala nawe ubwe ntiyabibagiwe kuko yabavuze mu gitabo cye cya Qur'an. Hari urubyiruko rwabayeho imyaka tutazi, ntabwo tuzi imyaka babayeho abo bantu, ntituzi babayeho muri kangahe, ariko uyu munsi wa none turacyasoma muri Qur'ani bavuga ngo rwari urubyiruko rwemeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mujya murusoma uru rubyiruko, abantu babasha kugira amahirwe yo gusoma Qur'ani, isomye surat al-Kahf kuri aya 13, Allah atubwira inkuru y'abantu ikigaragara bari urubyiruko bashobora kuba bari hagati ya 7 n'9. Allah aravuga ati innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Aravuga ati rwari urubyiruko rwemeye Allah subhanahu wa ta'ala, rugaragaje kwemera, hanyuma urwo rubyiruko twabongereye ukwemera cyane. Amateka magufi y'aba bantu cyangwa y'aba basore, bari abasore bose, nta nkumi yari irimo, ariko buriya nayo yari ihagarariwe. Bari bariho mu gihugu cya Dhulma, bari mu gihe cy'akarengane gakomeye, utangaje yuko yemeye Allah subhanahu wa ta'ala agatotezwa, ari ugutotezwa ku buryo bugaragara, gukubitwa, kubuzwa amahirwe, ibindi abandi bantu babona. Hari mu gihe cy'umwami witwaga Ba'alabak, ubu ni mu gihugu cya Syria, ubu nona uwo musozi uracyahari. Ni nabo bari batumwe intumwa y'Imana Nabi Ilyas alayhi salatu wassalam. Nabi Ilyas, abasoma ibindi bitabo bamwita Eliya, niwe witwa Nabi Ilyas. Nabi Ilyas yaje kwigisha tawhid, igihe yigishaga abantu kwemera Allah subhanahu wa ta'ala no kumukorera wenyine batamubandikanyije. Icyo gihe ubuyobozi bw'umwamikazi witwaga Ba'alabak bwo bwategekaga abantu gusenga uwo mwami no kubigisha ubuhangange bw'uwo mwamikazi, no kubereka yuko abemera uwo mwamikazi aribo bafite amahirwe, no kubereka yuko abemera uwo mwamikazi n'imbaraga ze aribo bakomeye. Nabi Ilyas agerageza kwigisha, arigisha, baramutoteza kugeza ubwo yahunze. Yahungiye he? Yagiye mu mwobo, amara imyaka 10 agaburirwa n'ikiyoni. Igikiyoni kirya kikajya kiza kigahagarara hejuru y'igiti, hanyuma by'akakandi gatakaye niko gari gatunze Nabi Ilyas alayhi salam. Abantu bazi ko gukora dawa ari ibintu byoroshye, ari ukwiyita gusa ngo ngiye nkora dawa nta kibazo. Iyo batarakwijomba ingumi ubutarakora dawa, iyo bataragukurikiza imijugujugu n'imishibuka ubutarakora dawa, iyo hataraboneka bifuza kukwicisha amarozi n'ibishitani ubutarakora dawa. Vuga ngo iyo umuti wa dawa utangiye gukora ku bisebe by'abarwayi, buri murwayi w'igisebe ashakisha uburyo ari bwigize y'urwo rushinge rwitwa ibwirizabutumwa. Nabi Ilyas aba muri uwo mwobo igihe kigera ku myaka 10. Muri icyo gihe hari abandi bantu b'urubyiruko rero nabo bari bamaze kwemera Allah subhanahu wa ta'ala, bakabura imbaraga. Byo nimvuga gutyo mushobora kubisanisha, burya birashoboka ko umuntu ashobora gusanisha ikintu akabona Dhulma ari ifite imbaraga. Abatemera Allah subhanahu wa ta'ala nibo bafite imbaraga, abatemera Allah subhanahu wa ta'ala nibo bafite ubushobozi bwose mu kiganza cyabo. Kandi igihe icyo ari cyo cyose uzagaragaza imyemerere yawe, n'igihe icyo ari cyo cyose uzahaguruka ugakora ibwirizabutumwa nyaryo, aba batemera Allah subhanahu wa ta'ala bari tayari kuguha adhabu zose zishoboka.
abasore berekana ko bemera Imana. Nabi Ilyas amaze kugenda bagira ibibazo, ese kuko twemere tujye muri shiriki, nitutemera se kujya muri shiriki ko bazatugirira nabi? Bageze aho bafata umwanzuro wo kuva mu gihugu. Ahandi bari bazi bigira mu buvumo, mujya mubumva bo bitwa ashabul kahf, nibo bitwa ashabul kahf. Baragenda bajya mu buvumo, nibwo Imana subhanahu wa ta'ala ni bavuga ngo idh awal fityatu ila al-kahf faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Bageze mu buvumo nta kindi bakoze, bahamagaye Allah subhanahu wa ta'ala, bambwira ati Allah, twebwe dukeneye impuhwe zawe, kuko arabibona ko hanze ufite imbaraga n'undi, kandi iyo utari umwemera afite imbaraga azikoresha nabi, yagufasha guha igihano rwose ku buryo yumva ko ukwiriye guhita uhakana Allah subhanahu wa ta'ala. Noneho baragenda bo bagera mu buvumo, basaba Allah batiwe Allah, dukeneye impuhwe zawe kandi turagusaba ko uzarinda ukwemera kwacu. Birashoboka yuko hari ubundi butaka buri ku isi kugeza umunsi wa none ushobora kumva nta yandi mahitamo ahari, niwemera urapfa, cyangwa nudapfa uzahera muri gereza, cyangwa ugira ibibazo bikomeye cyane. Bo rero bahungiye muri buriya buvumo. Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ko bamazemo imyaka irenga 300, bamazemo imyaka 309. Allah arabaryamisha, arabasinziriza, arababwira ati mube mwibereye aho, muzagaruka igihugu cyarajemo amahoro, noneho kirimo abemera, mwemerewe kugaragaza imyemerere yanyu. Babaye n'imyaka 309 n'imbwa yabo iri aho ngaho imbere yabo. Abo bari bande? Bari abagabo, bari abagore, bari abasaza, bari bande? Bari abantu b'urubyiruko, abasore bato kabisa bafite imitekerereze mizima, bakabaye. Ubu ngubu abantu benshi babona abasore nk'ibinyugunyugu, kandi ubundi abasore nibo bakabaye bafite imbaraga nyinshi zo gutekereza cyane, umubiri ufite imbaraga nyinshi, ubwonko bukora cyane, na sanse zabo ziba zigikomeye. Ngurwo rero urubyiruko twebwe dukwiriye guheraho tugafata isomo, tugahita dutandukana 100% n'abantu bose bazi ko urubyiruko rwose rugomba kuba ari abasazi, urubyiruko rwose rugomba kuba ari abantu b'ibicucu batagira ubwenge, urubyiruko rwose rugomba gutwarwa n'imiziki n'ibiki. Abada, ntabwo ari ibyo. Wowereka Allah subhanahu wa ta'ala ko uri tayari kwemera Allah subhanahu wa ta'ala. Ushobora kumbwira uti se shehe, ibidukikije bizatwemerera se? Ariko ibidukikije bikora ku ruhu, ntabwo bikora ku mutima wawe. Bikora hano ku ruhu. Nta wampatira kujya mu byo ntemera, kandi niyo wanabimpatira nshobora kujyamo n'umutima wawe bitabyemera. Ibi rero bigaragara impamvu bari basore bakunze gutangwaho urugero, nuko buri gahunda nzima yose yageze ku ntego ari uko ikoresheje imbaraga z'urubyiruko. Uretse ko binashoboka kurukoresha nabi, nanone rugakora nabi. Biranashoboka kurukoresha neza, rugakora neza, bitewe nuko rwatojwe, bitewe nuko rwigishijwe. Ngaba abantu b'urubyiruko baremeye Allah basinziriza imyaka 309 basinziriye, bari mu buvumo. Barahunze iki? Barahunze ibangikanyamana, barahunze sosiyete yabo itaremeraga yuko umuntu abasha gutangaza uko yemera, bitemera ko buri muntu ashobora kwitwara uko ashaka. Mukaya n'abavandimwe avuga ati hari abantu bashobora gutotezwa. Erega burya harassment ziri ukwinshi,
umuntu ashobora kuguharasinga ukuntu dore ibyo byanwa bye dore ibyo bikanzu ahubwo atari kugoba muzima uzi ko wigira kabisa umuntu akaguharasinga kuzageza ubwo wumva koko hari ibyo ukwiriye kuvaho kugira ngo udakunda udaseba muri sosiyete y'abantu kandi mu by'ukuri iyo wemera ugaseba hari igihe nawe Allah yari kuzakubika mu mateka akakuvuga nk'uko uyu munsi tuvuga abantu ba ashabil kahf ntabwo tuzi iyo myaka ngo ni ryari na Nabi Ilyas alayhi salam wabayeho muri icyo gihe nawe iherezo rye ntabwo ryabaye nk'iry'abandi bantu. Nabi Ilyas yavuye ku isi adapfuye, bavuga ko yahagaze hano gusa arigendera apepera abantu bo ku isi atewa na salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. None ubwo mwamaze kwemera Imana amahoro yaje kwa aragenda mpaka arigita mu gico aragenda. Niko Nabi Ilyas yagiye. Iki dalili nuko Rasul sallallahu alaihi wasallam muri zimwe muri hadithi ziboneka mu gitabo cyitwa Qasas al-Anbiya yaravuze ngo roho enye ntabwo zapfuye, ebyiri ziri ku isi, izindi ebyiri ziri mu ijuru. Hari roho zitigeze zipfa ngo zihambwe mu butaka. Roho ya mbere itarapfuye ni y'umuhanuzi Nabi Idris alayhi salam. Nabwo yasabye Mwenyezi Mungu dua ngo yarara aho ngaho akandagiye ubutaka buramubwira ngo we nkandagira siku ni siku nzagufata, munsi bagushyize mu itaka gusa nzagukanda wumva. Nawe aramubwira ati inshallah ku bushobozi bwa Allah ntuzambona mu nkanda. Igihe rero Allah yamutwaraga muri Isra amujyanye mu ijuru nawe gutemberayo, marayika yaragiye akuriramo roho ye hirya iyo ngiyo. Ntitwahamye yuko ari mu ijuru ry'ibihembo, ariko hari aho atahambwe ku butaka. Roho ya kabiri ni y'uyu Nabi Ilyas. Nabi Ilyas nawe ntabwo yapfuye ngo ahambwe hano ku butaka kubera ko yaragiye, ariko riwaya nyinshi zigaragara ko yahindutse ikindi kiremwa cy'umwuka, kubera ko ibyo byose hano bidusaba kurya kunywa. Ibyo byose ujyanye umubiri wakenera kubona ibishyimbo n'ibijumba n'ibindi nk'ibi kuko nibyo bidutunze hano. Ariko Nabi Ilyas yavuye ku isi Allah muhinduramo ikiremwa cy'umwuka. Binagaragara ko hari n'abavuga ko izi roho zigihari, hari n'abantu bashobora kugira amahirwe yo guhura nazo. Si ajabu ushobora kuzabura ahantu, kuko nigeze kubona igitabo kimwe cyanditswe n'umunyamisiri avuga ngo rimwe umuntu yinjiye mu musigiti, ngo noneho ari hano arimo gusari, ngo yumva asoma surati Ghafir arimo gusari, avuga ati qabili tauba. Yumva ijwi rimubwira ngo vuga ngo Allahumma taqabbal tawbati, ghafir dhambi, ubabarira ibyaha. Ngo vuga ngo Mana wabarira ibyaha byanjye. Ahindukiye aramushaka aramubura, abona umuntu ararembereye ari ku ndogobe, ahita asohoka. Arasohoka akurikira wa muntu, ageze hanze abaza abantu ati nta muntu usohotse mu musigiti ari ku ndogobe. Amubwira ati wowe umusazi cyangwa indogobe mu musigiti? Indogobe ni akantu kagira umwanda cyane, kuba kabonye ni akantu kanuka cyane niyo gaciye hano, ariko rero we yari afite indogobe nziza y'umweru. Ati nukuri hano hari havuyemo umuntu wari ku ndogobe y'umweru. Ariko baza kubaza Sheikh mukuru avuga ati uwo yabonye yari Nabi Ilyas alayhi salam, kubera ko ziriya roho nziza zishobora guhura n'abandi bantu. Ushobora no kuryama akakugira inama nk'abantu bakora dawa, bakubwira ati witonde bimeze uku. Yani nuvuga ngo iyo ufashe umurongo wo gukora dawa, ziriya roho zose zari zishinzwe dawa ziba inshuti zawe. Buriya biranashoboka yuko hari abantu bashobora kuba bafite karama,
ashobora kuba ameze gutya akabona Nabi Ilyas araje aramubwiye hari n'undi witwa Nabi Khudri. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Niko batubwiye ngo hari igihe umuvuga kandi ashobora kuba ari muri icyo cyicaro. Kuri iyi nkuru ya Nabi Khudri nawe ngo hari umushehe wari urimo kwigisha mu Misiri nanone arimo gutanga darsi ya tafsiri ya Qur'an. None wajya kubona reba hariya mu nguni fulani hari umuntu ngo amanika ukuboko ageze kuri aya 28 ya surati Ar-Rahman ivuga ngo kulla yawmin huwa fi sha'n. Buri munsi Allah aba afite imirimo yakoze. Ahita azamura ukuboko aramubaza ati shehe mfite ikibazo, uyu munsi Imana yawe yakoze iki? Aka kantu nikabacike ati uyu munsi Imana yawe yakoze iki? Ni nk'uwabimbaza namubwira ko yakoze iki. Shehe aramubwira ati inshallah ejo nzagusubiza. Shehe azinga ibitabo arataha, agera mu rugo pe kuri ibitabo we ashaka icyo Imana yakoze uwo munsi. Asubira gutanga darsi nanone, asubira gutanga darsi. Atangiye kwigisha nanone wa mugabo arongera abaza ikibazo, shehe ikibazo cyanjye uyu munsi Imana yawe yakoze iki? Shehe aravuga ati matatizo haya, ati we nakubwiye ngo ndaza kubikorera ubushakashatsi ngubwire. Sawa, genda ubishakize umbwire. Umugabo amaze gushaka bimunaniye, urumva kumenya ngo niba uyu munsi ari ku cyumweru Imana yakoze iki, nuza kuwa mbere azakubaza ngo yakoze iki kuwa mbere. Umugabo aragenda aricara mu bitabo byari arimo asoma, agwa kuri hadithi ngufi cyane, aho Rasul sallallahu alaihi wasallam avuga ngo man salla alayya 200 marra fasawfa yarani. Umuntu uzansabira amahoro n'imigisha inshuro 200 azambona. Uwo ari we wese nawe ubikoze bamubona. Uzansabira amahoro n'imigisha inshuro 200 azambona n'amaso. Umugabo ati mashallah reka nibarize Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aratawaza asarira kebiri za haja, amaze gusari araryama arasinzira. Agisinzira gato yajya kubona Rasul sallallahu alaihi wasallam araje. Arambwira assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ati Khudri niyongera kukubaza umubwira utakazi ka Allah subhanahu wa ta'ala kuri buri munsi yarfa'u aqwaman wa yakhfidu akharin. Akazi ka Allah subhanahu wa ta'ala kuri buri munsi nukuzamura abantu no kumanura abandi. Kubazamura gute? Nubango kuri uyu mwanya wa none aho tura ubu hari urimo kwikira ikoti bamubwiye ngo abaye ministre, hari urimo yishima ko yuri indege kwagiye, hari uri muri ntuza ari muri graduation, hari uri mwishimira ko abonye akazi, hari uwishimira ko abyaye, hari uwishimira ko yarongoye, hari uwishimira ko ari byiza byamubaye. Nibyo sibyo? Nanone muri uyu mwanya ubu hari urimo avuza induru bamubwira ngo kuramo inkweto yinjire gereza, kuramo inkweto winjire gereza. Hari undi urimo kuboroga horogoma barimo bamusogota, hari undi uri mu ishyamba yiruka hunga urupfu, hari undi urimo kurira bamutwara ibye, hari urimo kurira kubera ko umugore yigendeye, hari urimo kurira yuko umwana yapfuye, hari urimo kurira. Ubaka kanya ku isi hari abantu babiri gusa, hari abari mu munezero kubera ibyiza babonye, hari n'abari mu marira kubera ibyago byababaye. Arambwira ati ako niko kazi ka Mwenyezi Mungu buri munsi, kulla yawmin huwa fi sha'n. Buri munsi Allah subhanahu wa ta'ala abari mu bikorwa bye, bamwe barira abandi bishima. Umugabo asubira ku munsi y'igiti afite courage cyane, uvuga ati yongera garuka mbazi. Ati wa mugabo wari urimo kubaza ibibazo areba ati ntarazi, sawa naza mumbwire. Atanga darisi yishimye cyane, aho wa mugabo yaje yaramubaza amusobanurira gute, amubwira ati akazi ka Allah subhanahu wa ta'ala kuri buri munsi nukuzamura bamwe akamanura abandi.
arambwira ati salli ala man allama, sabira amahoro n'imigisha wakwigishije. Uyu Khudri yahise amenya uwabimubwiye kuko yasanze nta wundi muntu ushobora kubaza igisubizo nk'icyo gihe. Ubwo nihagera wenda mu bibazo muzatubaza Khudri nawe tubabwira uwo ari we, kubera ko ntabwo ari ryo somo. Ahubwo isomo ryacu ryari ryo kuvuga mwaruzi ko ibada y'umuntu w'umusore itandukanye na ibada yanjye ngewe w'umusaza. Si ajabu abasaza benshi ubona yuko bagarukiye Allah subhanahu wa ta'ala kandi ari uko bananiwe. Ntabwo yaretse inzoga kubera kubishaka, ahubwo ayireka kubera ko yinywa ikamuzengereza. Ayireka kubera ko yinywa ikamuzengereza. Hari nubwo ntiyaretse inkumi kubera ko yazanze kubera imani, ahubwo yaziretse kuko atazishoboye. Azireka kuko atazishoboye. Aba rero ntabwo ibada yabo iremereye imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ariko mu bantu barindwi bazaba munsi y'igicucu cyarishe Mwenyezi Mungu ku munsi w'imperuka, wumvisemo umusaza? Abadan. Ahubwo harimo umusore wahamagawe n'umugore mwiza akunda, kugira ngo bakore igikorwa yarangiza akabireka kubera gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Azahamagara muzehe se, ubundi muzehe niwayimuhaye ayimaze iki? Niwamuha inkumi ntacyo yayimaza? Ntabwo rero ibikorwa bikorwa n'abantu bakuze ntabwo bigaragaza ko bafite imani, kuko nta n'icyo baba barwana nacyo. Ariko abasore baba barwana n'amarangamutima menshi yirukanka mu mubiri, abarwana n'ibintu byinshi cyane. Abandi bana bafite uko bigira bakagaragara neza, bafite uko bigira bakaba ibyamamare, bakaba abasitari, wowe ugahora umeze utya gusa. Ntabwo byoroshye. Ni ukuvuga ngo mu bantu barindwi bazajya munsi y'arishe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala harimo amahirwe atatu y'abasore. Abasore n'inkumi. Amahirwe ya mbere ni wa musore wakuriye ku burere bw'idini, agasarira subuhi ku gihe, agasiba kuwa mbere no kuwa kane, akambara bikwiriye, akavuga bikwiriye, agashaka ubumenyi bikwiriye, akiha Imana uko ashoboye. Uwo nguwo igihe abandi bantu bazaba barimo gushya, twese turimo dutokombera ku zuba, uwo musore wakuze atyo azaba yibereye munsi ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yabona atazi ukuntu turimo gutokombera hariya. Urumva amahirwe mufite basore? Ubwo murayumva? Subhanallah. None namwe muzagarukira Imana mumaze kuba ingoroje nkatwe, mutakirya umunyu, mutakirya isukari, ntawe wakubita. Hari igihe uri umusaza wakubita nde? Wowe ubwawe ususumira ku ngoni, nta muntu wakubita. Ariko ubu nibwo ushobora kwifata kuko kareba hejuru ya Allah subhanahu wa ta'ala arahari. Ukabona abandi bantu barakora barabyina umuziki cyane kibasi kubera gutinya Allah ndabyihoreye. Amahirwe ya kabiri nuko mu bintu nabonye, shobora kuba ubushakashatsi bwanjye ariko cyangwa atari bwo, awundi nabibajije nta naho nabisomye, ariko mu bintu bishimisha abasore b'urubyiruko hagati ya 18 na 25, mu by'ukuri iyo yabonye inkuma ashaka aranezerwa. Nibyo si byo basore? Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam nakubwiye ati aho kugira ngo ukore mu kiganza cy'uyu mukobwa, aho uzemera ufata igishitsi cy'umuriro cyaka, akazana akaboko bari kugafata ukumva ari utebasi rikabasi twe gufata umuriro ko wigendera. Abo bazabihemberwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Andi mahirwe bafite ayo basuri nuko harimo umuntu umutima we ubuhora umanitse mu musigiti. Ibyo byose kubikora rero ugifite icyo wigomwa, urumva kwitwara gutyo uri umujene nta kiba wigomwe, uba wigomwe ikintu kinini cyane. Birandego bya buri wa gatandatu ubu ni muri vacances, zabu muzikubitwa hirya no hino, basigaye bakita ikirori hano, ikirori hirya no hino,
abandi bakimwaga rwose Allah randeba ukabyihorera, nawe ku munsi w'imperuka uzishyuza kandi mpamya ko utazicuza. Ayo rero yari amakuru, kubera ko na Rasul sallallahu alaihi wasallam yarebye abuzukuru be babiri Hasani na Hussein, arabwira ati aba bahungu banjye babiri nibo bazaba ari abasore bakomeye cyangwa se ari abayobozi b'urubyiruko ruzaba ruri muri Al-Jannah. Bigaragara ko umuntu kwitanga mu gihe cy'ubusore akiha Allah subhanahu wa ta'ala mu gihe n'iki murimo nibyo byiza kuruta kuzabona n'ubundi niwaguhimbwa itakwakira akaba ari kujya kwiha Allah subhanahu wa ta'ala. Wihaye Allah si uruhu, warashize ntukirya umunyu ntukirya isukari, ubwo se wifashe iki wibujije? Nanone hari abo dusoma mu basahaba bari abasore. Hari umusore witwa mu basahaba ba Rasul sallallahu alaihi wasallam witwa Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu. Uyu Mus'ab ibn Umayr mbere yuko aba umuyisilamu yari wa wundi biteraga parfait yaca mu mujyi abantu bose bagasohoka kujya kureba. Ubwo yari uwa mbere mu kwambara, yari uwa mbere mu kuberwa, bigaragara ko yari n'umusore uri smart kurusha abo muri icyo gihe. Yinjira ubuyisilamu, yinjiye ubuyisilamu, uwakubwira ibyabaye iherezo rye. Yinjiye ubuyisilamu, bamugisha ubuyisilamu, aca bugufi, ntabwo yongeye kwambara bya bindi. Maskini ya Mungu yanaguye ku rugamba. Niwe Rasul sallallahu alaihi wasallam yavuze yapfuye ku rugamba, yaguye ku rugamba rwa Badri. Nibuka neza niba rwa Badri cyangwa rwa Uhud. Rasul sallallahu alaihi wasallam arababwira ati murebe mu ibaga ye yatwaragamo ibintu, murebe kubera ko abajyaga kuri jihad akenshi bagenda bitwaje isanga, ntabwo agenda ziko ari bugaruke, amahirwe menshi aba ari amahirwe yo kugwayo. Akaba ari nacyo gikorwa gikundwa na Allah subhanahu wa ta'ala kurusha ibindi byose, kubera ko hari ibyo Rasul sallallahu alaihi wasallam yavuze ati keretse umuntu uzasohoka akajya kuri jihad we n'umutungo we bakagwayo ntibagaruke, abo nibo bazaba babaye urwego rukomeye imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu yapfuye, barebye mu bintu bye hamwe na bwa bwamamare bwose na bwa bukire bwose, basanga yari yitwaje agahu k'ingwe ko kuryamaho. Bati ya Rasulullah, harimo agahu k'ingwe konyine kandi ntabwo kamukwira, turagashyira ku maguru umutwe ukagaragara, twagatwikira ku mutwe amaguru akaba hanze. Rasul sallallahu alaihi wasallam arababwira ati mumutwikira igice cyo hejuru, icyo hepfo mushyireho ibyatsi. Numva iherezo ry'abasore beza imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ntabwo ari abangaba ubona bameze nk'ibinyugunyugu, abadan. Uriya wicanga ntabwo azi ibyo yicanga, ntabwo ari byo. Yapfuye gutyo Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu, arangira gutyo. Ubu uyu nguyu yazishyuza ijuru, nawe utishyuze. Azazuka ajye ku murongo ati ndashaka kujya muri Al-Jannah, ariko namwe muzaryishyuza kuko Allah aratubwiye ngo ayatuma kulli mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Buri wese azifuza kujya muri Al-Jannah, buri wese. Nibatangaje ijuru, hariya sinagiye gusarira imwera, hariya sinigeze kugira gucyara, hariya sinigeze kujya muri muhazara, ako karimwe hinduka sawa sawa, uhindura imirire, uhindura imibereho, uhindura inshuti, uhindura inzira, uhindure byose. Noneho ku kiganiro cyashize ako karakani ko gucishamo, mureba agaciro kanyu imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam yavuze ku kamaro k'abana b'abakobwa, avuga ati umuntu uzabyara umwana w'umukobwa akamurera neza, akamuha uburere bwiza kugeza amushyingiye, nta kindi gihembo uretse Al-Jannah. Kubyara umukobwa gusa ukamucunga, ukamurinda ibyomanzi, ukamurinda ibibazo, ukamurinda
ibigare bibi, ukamurinda kujyana n'abantu babi, ukemera ukarwana nawe. Kurera abakobwa bishobora kuba biragoye cyane, na cyane uramufata akagucika, wamukanga akakubwira ati akabwira ati hale cyejo baragutandukana nawe kandi nkabaho. Gusa kuzagira amahirwe akabishobora akageza mushingiye, ubwo ni ku myaka ingahe? Myaka 30. Ni ku myaka ingahe? 21. Ni ukuvuga ngo ikimenyetso cyerekana ko umukobwa akuze ni ukujya mu mihango. Ikimenyetso cyerekana ko umuhungu akuze ni ugutangira kwirotera. Nibi ngibi bya 21 byose ni inzira za Twahutu. 21 ni Twahutu. Urabyumva ute ko 21 ari kuzamushingira kandi kuri 14 urimo kumwigisha agakingirizo? Uzi ibi bintu. Oya mutangire mwigisha abana, siyo mabwiriza aza. Mwigisha abana ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kuva bagifite imyaka 12. None uramwigisha ibyo atazi se? Uramwigisha ibyo atazi? Subizo ni oya. Ni ukuvuga ngo rero umukobwa tuvuga aho usabwa kumugeza ni ukumugeza ageze ku myaka yo kujya mu mihango. Buriya mu Islam gushingira umukobwa wa 14 c'est normal. 15 birashoboka, 16 birashoboka. Ariko noneho abo ba 20-30 n'abandi batari twe. Hano harimo abantu bashobora kuba ari abascientifique twakumvika. Ni ukuvuga ngo igihe cyose umukobwa yagiye mu mihango, iyo avuye mu mihango muri operasiyo ye aba yumva ashaka abagabo. Ngaho utekereza atangiye gushaka abagabo kandi baribunza, isoko riruzuye, ntibuzuye abagabo. We yahamagara ngo ngwino dukore ibyakwanga. Ahereye kuri 14 kuzamugeza kuri 30. Yo si zulma, anakwemereye. Ayo sama ngo n'umuhuguje. Ese hende kugera igihe cyo kurinda ukabangura. Nuko uzi ko bifitemo inyungu. Sibyo ra? Inka igera igihe cyo kurinda ukabangurira. Nuko ubuyikeneye amata nuko ikubyarira. Sawa? N'inkoko igeze kubangurira, kwanzi iwe yabanguriye unafurahi sana. Cyolo sikigiye kubyara ba? Yari inkoko witegura kurya amagi, yaba ari inkoko itegura kunywa amata, yaba ari ihene ukitegura kurya udusekurume buriranye. Ukiburiya ishara agasekurume kayo na igikuba kazaba kakuze, cyangwa ni haza abashyitsi. Kubera icyo uburenganzira ihene ukabuha inkoko, ukabuha imbwa, ukabubuza umuntu. Nuko ibi bintu bimuruta se? Hagari byo. Kandi uvuga ngo niba koko yageze muri kiriya gihe, keretse nibura ubashije kumurinda n'abamutereta, urabamurindira heza. Ku ishuri mwarimu aramutereta, umukwikwi aterete, umuzamu aterete, umunyeshuri mugenzi wa terete, konvoyeri umutwara muri tagisi aterete, n'ibindi biraranyuraho mu muhanda biterete. Urashaka kumbwira ko uyu mukobwa yaba ari ikihe gitangaza ku buryo yateretwa n'abantu 100 agashira umwaka nta muntu urakora? Birashoboka ibyo bintu? Ntabwo bishoboka. Nubwo ngo rero aba bantu bashyiraho imyaka, aba bantu begisha imyaka, kuri bo gusambana si ikibazo. Na cyane ko rwose banza ku mabwiriza y'isigenderaho gusambana ufite imyaka 18 ni ibintu bisanzwe. Ikibi ni ugufata ku ngufu, ariko mwabyumvikanye mugasambana ni sawa. Iwabo biranashoboka ko umukobwa agenda akazana umukope we akamuzana mu rugo, ati uyu ni inshuti yanjye, bakabaha icyumba bakibanira, umuntu akahamara ukwezi arongora, yazarangiza akagenda bagasigarana igeshe ngo bafite umukobwa. Kandi hazaza n'umuntu kumusaba bakamumuha. Ntibanamubwiye bati wo tugushingiye, yavuye mu nzu.
amaze kurongorwa n'abantu tutazi umubare. Nugushaka kuvuga ngo rero muri adabu ya Kiislamu, mu burere bwa Kiislamu, iyo umukobwa amaze kumenya ibyari byo, kandi ndahamya ko 15 abazi ibyari, 15 abazi ibyari, sibyo? Ngaho noneho hera kuri 15 z'ibyari byo azagenda agere kuri 30. Si ikibazo sicyo? Icyo gihe se kiri ikibazo. Bivuga ngo mu muryango wa Kiislamu ntabwo bazategereza gushingira umukobwa wabo agejeje 30. Ahubwo iyo agejeje 17, 18, muze yatangira gushakisha abakiriya ku musigiti. Aza gusara ati bana buriya nyamara mu rugo mafite ikibazo. Kuzacunga umukobwa imyaka yose ni ikibazo. Wallahi agashaka abantu kajyaza kareba nk'uyu mugabo ati unaona harya ufite umugore uti ntabwo se warongora uwa kabiri. Eterega biroroshye akabigutinywa, ariko umuntu ari tayari umukobwa wamubyarira inshuro 8 mu rugo. Aba bantu nta kheri bashobora kubona. N'uwo muryango bari kivume, kubera yuko umukobwa wawe kukubyariraho mu rugo bifatwa nk'amahano atabaho mu muryango wa Kiislamu. Amahano akomeye. Najyaga mbona mu bihugu by'Abarabu, ariko nabyo ntahamya ko wenda biciye mu buryo, umwana w'umukobwa yatwaye inda. Je nabaye muri Libya, atwara inda, barangiza bakamufata akagenda bakamubika ahantu, akarya akanywa, bakarera yanda igakura. Iyo agiye kuri maternity kubyara ntagava ku iseta, ashyira umwana hasi bamukubita n'isasu mu mutwe. Noneho kugira ngo berekane ko atari nabyo, bamufunga mu mifuka bakajugunya muri Mediterane, nta no kujya guhanga. Iyi ni inyamaswa ikomeye cyane. Noneho kubera abantu babayeho muri education imeze gutyo, tekereza, banza wumve ukuntu Allah yabivuze kuri aya ya 3 yo muri surati Nur. Allah aravuga ati azaniyatu la yankihuha illa zani au mushrik. Umukobwa wese usambana igihe cyose azashaka umugabo, Imana izamuha umugabo w'indaya cyangwa bari umugabo w'umurozi azajya aracuragurira abandi bantu. N'umusore wese usambana igihe cyose azajya gushingirwa, azashingirwa umugore w'indaya cyangwa ashingirwa umurozi. Aka gapande kanyuma ka aya niko nshaka ko wumva, wa hurrima dhalika alal mu'minin. Ibyo ni haramu bishobora kuba kubene. Niba haraho bo bibaho, ni ikimenyetso cy'uko atari abeme. Bivuga ngo hatabayeho tauba yo gutangaza, ni haramu gushaka umukobwa wabyariye iwabo. Hatabayeho tauba no kwicuza ku Mana, ni haramu gushingira umusore wabyaye mu gasozi. Icyo kintu ni haramu. Bivuga ngo umukobwa wabyariye iwabo igihe cyose atarakora tauba afatwa nk'inyamaswa, nko kubona inyama y'ingurube cyangwa icyipfishije. Ni ukuvuga ngo aba ari umuziro mu muryango w'Abayisilamu. Bivuga ngo kiriya kintu ni iki. Kwanza n'Abanyarwanda ba kera cyabateraga ipfunwe cyane. Nabo ntibajyaga kubajugunya muri Rubyiro, bajyaga babajyana muri za Rubyiro hirya bagashaka abantu babigize umwuga, bagapakira bakagenda bakajugunya mu mugezi bakigarukira. Mwo urumva nyirabayazana ninde? Nyirabayazana n'uyu mubyeyi. Nibyo umukobwa niba yeze waretse bagasarura. Areze, umubiri ureze, ushobora kubyara, inda ishobora gutwita ikabyara, afite amabere ushobora konsa, afite ubwenge ashobora gukora management y'urugo. Ese ubundi uramutegereje kugira ngo azakore iki? Si ibyo utegereje?
barahari n'abana b'abakobwa bajya batubwira ati jewe mba numva ndi tayari, atariko mama ntabwo abyemera. Mama urabyanga kubera iki? Ufite impamvu. Ari abizi idini, ari n'abizi siyansi, siko bavuga. Iyo umukobwa agiye mu mihango, nicyo kimenyetso gikuru cyerekana ko ashobora kuba umugore n'ibigire ingaruka. None ageze mu gihe cyo gusarurwa, mbese ni nka kuriya wafata igitoki cyeze kigakomera kigashya ukakirekera ku nsina, bitanga iki? Kwanza kirabora, n'isina ikabora, n'inkonya zikabora. Kubera iki? Kigeze igihe kikaba expired. Kuko ikintu icyo ari cyo cyose, tujye tubiganira n'abandi bantu batari n'abayisilamu, bano bantu bize ngo bize amasiyansi n'ibindi. Ese uyu muntu wazanye iyi myaka, aba babikoze bo babikora kubera ko badakeneye abantu. Akavuga ati nibura umukobwa atangiye kubyara ku myaka 18 ashobora kubyara abana 5-6, ariko tumuretse akabanza akaziga kaminuza agashaka nko kuri 35, umuntu ashatse ku 35 akoze ishyano yabyara rimwe. Sibyo ra? Ashobora kubyara rimwe kubera ko aba buri imyaka nk'itanu ngo ajye muri babyita menopause, ajye muri mu Kinyarwanda babyita gucura. Abacuzi bo niyo mibare babara. None akakuzubaza akakubwira ati gifata agakingirizo wisambanire nta kibazo, hanyuma bakwigisha ibihe utazajya usambanamo nta kibazo, hanyuma baguhe inigi uzajya ubara kugira ngo udatwita, ikindi uzajya ugenda n'ubu kuri farumasi birahari binini, bazajya baguha utunini kandi tugura make ya jana, utanga 200 bakaguha ibinini 100. Ahubwira ati kugiye gusambana ujye ubanza ukamire. Ari n'utwo jya numva bigisha muri radio kunywa waraye usambana, ugacungana n'ibyo binini nabyo bizakubyarira kanseri, uwayiguteye akabona amafaranga. Ubu ntabwo urimo kubyumva ko ngira ngo umubare wa kanseri ugiye kuba 50% y'Abanyarwanda, abantu bose ngo barwaye kanseri, nicyo kizizana. Ariko umuntu Rasul sallallahu alaihi wasallam yasabiye idua ngo nabyara umukobwa azajye muri aljana, ni wa wundi uzabyara umukobwa akamwigisha umuco mwiza, byagera igihe cyo kumenya iby'abagabo agahita amushingira. Ubu mbanza nta n'uwatinyuka kujya gusaba umukobwa wa 18, ntabwo wabitinyuka. Ufite imyaka y'amashaka, kandi ubwo muri 18 umugore aba amaze gutakaza amagi, aba ashobora kuba amaze kubyara abana nka 15, kubera ko kuva mu mwaka wa 14 sibwo yagiye mu mihango. Ubwo uwo mwaka wose warangiye atakaje amagi 12, abona abana 12. Uwakurikiye hatakaza abana, uwakurikiye hatakaza abana, harya azagera 20 n'ingaha amaze gutakaza abanga. Kandi ubugoryi bwabo bashingirwa ngo nabuze urubyaro. Wabuze urubyaro barashiriye muri Cotex ijugunya muri wese. Bashiriye muri Cotex buri kwezi urajugunye, buri kwezi urajugunye. None zirashaka ubyara ibiki? Kandi abascientifique batubwira ko amagi y'abagore ashira. Sibyo ra? Nuvango iryo umugore uko rivuyeho ntirisubiraho. Agenda atakaza umwe uzimana yaraguhaye banga. Babandi wari kuzabyara barangiriye ku myaka yawe 20, wowe tegereza 30, uzabaho ngaho ujye wibugurusha abaganga ngo ugiye kubabwira ngo baguhe urubyaro, kandi warabyaraga bose uzukumarira muri wese. Uravuga iki? Nuvango rero Rasul sallallahu alaihi wasallam nibwo yavuze ngo uzabyara umukobwa akamurera neza, akamushingira, nta kindi gihembo azahemba uretse iki? Uretse ijuru. Ndahamya ko n'ubu wabikora Allah yabimuhemba, kubera ko abantu benshi dufite abantu aparance yabigaragara nk'abayisilamu, ariko indani muri bo akaba ari abakafiri nk'abandi bantu. Mu byumva kimwe nawe ntushaka abantu, oya gusa kuko wakumva ko nashingiye umwana wa 18 yavuga ngo ntiwamurongora ariko uramusambana.
ntiwamushingira kandi umuha bajya kumusambanya. None se ibyo bimeze bite? Nagira ngo rero tuse n'abagera kuri icyo kintu, abantu bose Imana yahaye abana b'abakobwa nageza kuri iyo myaka 17-18 akakwereka ko afite umufiance, akakwereka ko afite umugambi bimuturutseho we, ntuzamubangamire. Aba babangamira muzirengera ingaruka zo kubangamira idini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuko nawe ni uburenganzira bwe. Kuko ibintu byo gushaka cyangwa icyo bita imibonano biri mu burenganzira ntayegayizwa bw'umuntu. Uburenganzira bw'umuntu mujya mwumva ngo ni bungahe bwo witwa umuntu. Umuntu wese agomba kubaho, umuntu wese agomba kurya, umuntu wese agomba kuruhuka, n'umuntu uwo ari we wese iyo feeling agomba kuyibona, agomba kuyibona. Ese wowe wigize haramu kubera iki? Ufite justification imbere y'Imana? Uyu mukobwa ubuza ngo wirongorwa abona abarongorwa nawe akumva arabishatse, kandi ikindi uranamubana, biranashoboka kuba n'ishura bigerageza bimubera byiza kumva bishatse. Ngaho rero ujya guhambira umuntu, si ikibazo cyo niba biri mu burenganzira bwe. Hirya za Burayi bo babaha uburenganzira kanasambana bakamureka. No ku muhanda no ku ishuri hari abana bahitamo siporo yo gusambana, rwose igihe cya break bakigira hariya bagakora gahunda zabo. Washaka ukaza ukareba, washaka ukaza ugafotora. Abantu baba bagenda muri bisi bakumva bakora icyo kintu bagakora iyo gahunda, ubwo burenganzira barabutanga. Ariko noneho ubwo batanga twe ntitwabutanga. Ubwo twebwe twatanga nuko uwageze igihe cyo kumva abishatse cyangwa no kubimubonamo gusa, ukabona atangiye kujya yabona abahungu, ukabona arabishatse, nk'umubyeyi we ugumbwira uti ngwino hano bimeze bite mukobwa we? Ahubwo ati ni ukuri nanjye numva bitewe umuntu dukundana n'iki, mworohereze. Nubimwima kuri halal arabikora kuri haram, kandi noneho n'umuvumo uzagarukira n'urugo rwawe. Uzaba uri mu bantu bangije umuryango. Igihe abantu bazaba bashaka kujya muri aljana kuko bareze abana, bagera igihe cyo gushyingirwa bakabashyingira, wowe uzaba ubyigana ujya muri jahannama, kubera ko bashatse kubangamira uburenganzira bwe, nawe abangamira ubwawe. Urabigenza ute? Urabikora iki? Hanyuma icyo cyo nicyo nagira ngo ngezaho, ari abantu bafite abana b'abahungu, urumva ko ari abantu bafite intwari cyane. Umwana w'umukobwa ni baraka mu rugo. Rasul sallallahu alaihi wasallam ajyaga gusura umuntu wabyaye, akamubaza ati wabyaye iki? Ati nabyaye umukobwa. Agahita akubwira ati urugo rwawe rufite baraka cyane. Buryo urugo rubanza umukobwa ruba rufite umugisha cyane. Yego n'urubanza umuhungu ntabwo ari bibi, ariko umukobwa ni byiza cyane kurusha umuhungu. No muri famiye zacu zisanzwe urugo rubanza abakobwa akenshi ruratuza, ariko ingo z'abahungu gusa ari igihe bazubakira mu kirere bahora hari. Buryo umukobwa ni baraka, ni umutuzo, n'umuja w'Imana, n'umuntu mwiza. N'umufite rero afite umuntu mwiza mu rugo kumwitaho, ubuzabihemberwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ariko mwirinde kubabangamira uburenganzira bwabo mwitwaje amategeko atari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu banyeshuri twigisha abakobwa arabajya baturegera ati jewe mfite umufiance, mama arambwira ngo ya reka uzabanze wige ari ibijya banze umbwire mu by'ukuri ibijya muri aljana ibijya ile. Uvuga ngo ari abantu bagenda mu bintu nk'ubu, ibintu byitwa kwiga biri ubu bimeze nk'ibintu abantu bakora nk'imihango gusa, nk'aba bandi bakubwira ngo nubyuka mu gitondo uzajya urigata mu kirere gatatu. Wose umuhango se? Noneho hari n'abandi bantu barimo kujya kwiga nta ntego. Umuntu akiga ibitarangira, akiga ibidafite aho bijya. Ngo mama arambwira ngo wowe ugomba kwiga, wiga ibijya hehe? Kwiga nabyo abantu bagomba gutekereza ku mpamvu zo kwiga.
hanyuma ndashaka kujya ku gice cya kabiri cy'ikiganiro. Igice cya kabiri cy'ikiganiro, hari ikiganiro twagerageje kuganira muri rimwe mu biganiro twagize. Insanganyamatsiko y'icyo kiganiro yitwaga gutandukanya ibibi n'ibyiza. Nshobora kubanza kubaha ishusho yose. Abantu bose si abantu? Ese abantu bose ni beza? Igisubizo ni oya. Mu bantu ugomba kumenya beza ukabana nabo, ukamenya n'ababi kandi ukabahisinde ku mugaragaro bitarimo uburyarya. Hari amagambo avugwa, amagambo yose avugwa ni meza. Turarya, ibyo turya byose ni byiza. Turanywa, ibyo tunywa byose ni byiza. Buriya nari ngamije, buriya nuko wenda tutageze ku mwanzuro w'ikiganiro. Icyo nari ngamije, nashakaga gutegura umusore wanjye, inkumi yanjye, ngo izajye ihitamo ibyiza ireke ibibi. Mu bantu ni benshi cyane. Ubu n'abari mu kabari n'abantu, n'abari mu mazu y'indaya n'abantu, n'abari mu mazu y'ibangikanyamana n'abantu, n'abari hirya hano bari hirya hariya gakona banywera itabi, nabo n'abantu. Ndakazi kano hambutse hariya hirya, ubu hagiye sayizi wakumva, bo ntibanagacuruza bihishe. Ni ku mugaragaro, ari ugakubitira hari ugirane. Bose abo ngabo bitwa abantu. Ese nta bwenge ufite kugira ngo ukomeze uyore ibyitwa abantu gusa? Dukomeze tuyore ibyitwa abantu gusa? Ni ugushaka kuvuga ngo mu kiganiro nari nakubwiye, Imana ivuga muri Qur'ani, ikavuga bemera, ikavuga iti wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya ba'd. Abemera n'abemerakazi baruzuzanya, sawa? Bahurira ku iki? Ya'muruna bil ma'ruf, bahurira ku kubwiriza ibyiza. Wa yanhauna 'anil munkar, bagahurira ku kubuza ibibi. Wa yuqimuna as-salah, bagahoza isala. Wa yu'tuna az-zakah, bakanatanga zaka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, bakumvira Allah, bakumvira n'intumwa ye. Umva umusozo w'iryo jambo, ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Abo ngabo Allah azabagirira impuhwe. Sawa, ubwo niturangije. Abo ni abemera. Wowe uri iki? Wowe uri iki? Niba hari umwemera nama ni ku rutoki, wenda n'ubyifuza kuko umwemerazwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabajije ngo wowe uri iki? Uri umwemera? Niba uri umwemera rero, ngize impamvu z'abantu muzabana. Uzabana n'abantu bakora dawa, babwiriza ibyiza. Uzabana n'abantu babuze ibibi. Uzabana n'abantu bakunda gusari. Uzabana n'abantu batanga zaka. Uzabana n'abantu bumvira Imana. Uzabana n'abantu bumvira Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kumvikanye? Birarangiye. Nabonye hari uwakuru yakantu kwandika. Iyo ni aya 71 muri surati Tauba. Hanyuma hejuru naho Imana ivuga rero noneho n'abanafiki. Iravuga iti wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd. N'indyarya kazi baruzuzanya. Ya'muruna bil munkar, bategeka ibibi. Wa yanhauna 'anil ma'ruf, bakawuza ibyiza. Wa yaqbiduna aydiyahum, bakaba banyabugugu cyane. Nasullaha fanasiyahum, Allah bibagiwe Allah nawe arabibagiwe. Wareba kuri injira surati Tauba, araba silamukazi nabonye barimo kwandika iyo mirongo Tauba uracyumva icyo kintu? Bivuga ngo rero ubu hano ku isi twebwe turi amakipe abiri. Dufitemo abemera, tukagiramo n'abakafiri, sawa? Abakafiri rero byanga bikunda bagomba kuba mu gatebo kabo. Ibyo barya nitubirya, ibyo banywa nitubinywa, ibyo bakunda nitubikunda.
bikunda, uko batekereza siko dutekereza, uko bifuza ijuru siko, uko batekereza kumperuka siko tubitekereza. Nibyo sibyo? Noneho ngewe nashaka ngo tugaruke ku rubyiruko rwacu. Ubu hano muri urubyiruko turi kumwe, nta rubyiruko rugenda mu kigare cy'abakafiri. Igisubizo rurahari. Niba rero ujyana nabo, burya wowe uri umwe nabo, uri umwe nabo, ni ukuvuga ngo kafiri ntabwo akwiriye gutegura ibirori ngo bijyemo, ntakwiriye gutegura ubukwe ngo bujyemo, ntakwiriye gutegura gahunda ngo uyijyemo, nta kintu na kimwe mukwiriye guhuza. Umfashe dusome aya ebyiri zirajya gusa. Dufite aya 140 muri surati Nisa, ariko ubwo mpereka 140 natangiye gushikagurika kugira. Dusubize neza twitonze. Dusubize twitonze niyo twasubiza bike. Noneho hera kuri 137. Kuri aya 137 muri Nisa turacyari kumwe. Imana subhanahu wa ta'ala iravuga iti innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran lam yakun illahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Ngo babandi bemeye, ubu se muri abemeye uko muri hano turebye muri alhamdulillah. Thumma kafaru, harabari buve hano bakajya mu bukafiri, ejo bongere bemere, bongere basubire mu bukafiri, bongere bemere. Ngo abo ngabo Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo ateze kubayobora inzira nziza, nta nubwo ateze kubababarira. Nganyisome hano neza nyireba. Biravuga ngo bashiri munafikina, bwira indyarya. Indyarya ni muntu ki? Al-munafiq mu Kinyarwanda cyiza n'umuntu wishushanya, akaba yicaye hano yitangiye, wamureba uti masha Allah, yava hano akagenda akambara ikabutura. Aka kanya yitangiye rwose, yabaye umusilamukazi mwiza rwose ufite imani. Hano hari n'abasore bambaye ibirehemba, mu kandi kanya nagera hanze aramanura yambarire munsi y'ikibuno. Navuga ngo bashiri munafikina, ha inkuru indyarya, ziriya ndyarya zihe inkuru bi anna lahum adaban alim, babwira uti muzahura n'ibibazo bikomeye cyane. Bande ngiye kugwa liste yabo, umfashe twumve kuri liste yabo. Alladhina yattakhiduna alkafirina awliya'a min duni almu'minin, ni babandi bahisemo inshuti z'abakafiri zitarabemeye. Abo nibo bafite agabu zikomeye. Kafiri niwe wahisemo kugurizanya nawe amafaranga, arakuguriza nawe ukamuguriza. Umuyisilamu yakugujije urayamwima, ukayahuriya utari umuyisilamu, kwanza ugasigara uvuga uti abayisilamu barambura aba. Burya abakafiri nibo bantu beza ku bijyanye n'amafaranga. Sasa kafiri niba ari umuntu mwiza, kuki utari we? Niba wemera ko alladhina yattakhiduna alkafirina awliya'a min duni almu'minin, niba abandi bahitamo abakafiri kuba ari inshuti zabo, ntibabane neza na bene. Niyo mpamvu twananiwe gutunganya ibada zacu. Aka kanya ushaka gukora ubukwe, ujya gushaka decoration yo kwa Jean Paul. Jean Paul aje gukora decoration. Urakeka ko Jean Paul ari kugirira ihena? Jean Paul azi Qur'an, azi sunna, azi halal, azi haram, azi makruh. Araguhiye ihena. No, ujya wa mukobwa wa undi witwa Keria, yani hatari muri decoration. Keria aje muri decoration y'Umusiramu. Jean Paul ayijemo gute? Nukuvuga ngo ni babandi umwemeri yashaka gukora igikorwa cy'ubukwe agisha inama shehe. Acyumvise? Shehe ko tugiye kuzakora ubukwe, nubuhe bukwe bwiza bwa Kisilamu? Shehe akakubwira ati noneho inkingi z'ubukwe nizi, sunna z'ubukwe nizi, indirimbo z'ubukwe nizi, abantu mu bukwe bitwara batya. Si inama za shehe. Ariko harundi nujya kubaza uriya Jean Paul, auzu billah,
azagenda kuzanira ati kwanza ugomba kuzambara, hari ibiza byateye bimwe by'abasingasinga bazita ngo ni dindiri hano uri umuhinde kwe, agiye kuzana ibyo ngibyo by'abahinde. Hanyuma nuzamuza, mperutse kubona umuntu yanyeretse ubukwe kuri video, anyereka umukobwa wari wakoze ubukwe bamukize mu ngobyi bamuhetse agenda ameze atya mu ngobyi, bamuzengurukana sare yose, ngombwa ko nta gashya bazanye mu bukwe. Burya wabiteye ninde? Nuriya muntu wagishije inama. Ikibazo cyane ninde ugisha inama? Urumva ikibazo kiri ninde ugisha inama? Fite ibibazo n'urugo, umugore umugabo dufitanye ibibazo, ninde ushobora kugisha inama? Reka njye kubaza ku kagari, ujye kubaza umuntu utazi ubusiramu, ujye kubaza ku murenge, ujye kubaza ntago ari byo. Ahubwo baza sheikh, kamubwira ati sheikh, iyo habayeho ubwumvikane buke mu rugo, Qur'an bivuga iki? Tukabikubwira. Sasa sheikh, ko twabyaye umwana, iyo umuntu yabyaye umwana bigenda bite? Urimo urumva ukuntu inama ziri gutandukane? Nugisha inama sheikh arakubwira ibyakika, atuzagura ihene imwe niba ari umukobwa, uguhari ihene ebyiri niba ari umuhungu, hanyuma umuhungu bazamusiramure, umuhungu bamwogosha umusatsi, bamwita izina ryiza, bamusomera dua. Izo ni inama za sheikh. Jya kubaza rero undi muntu uzi gutegura ibirori, barahari abantu ngo badekora babajyanama muri ibyo. Genda umubaza arakugiriye ihena. Ufite ibibazo n'umugore wawe, nubaza sheikh azabahuza kandi aharanire ko rudasenyuka. Ariko nujya hari azamubwira ati genda ujye hari urebe ukuntu bamutanika. Sasa bagiye gutanika uwakubakiye, bagiye gutanika ukugaburira, bagiye gutanika uwaguhaye uryama, uramujyanye ngo bamutanike yumva uko abaye. Siyatani nizo nama ari buguye. Aba rero bavugwa hano bafatwa nk'abanafiki, cyumvikane neza, ni ba bandi bagisha inama abantu batari abayisilamu. Niba urwaye banza ugisha inama abayisilamu, nivuze ne. Niba ushaka gukora ubukwe gisha inama shehe, niba ushaka gukora hakika gisha inama, niba ushaka gukora iki n'iki gisha inama. Hanyuma uzabe muri ba bandi nk'ubu mwese bagishije inama, ndahamya ko mutangira inama mbi. Inama mwama mwese mukumbira ngo kana Allah Ta'ala, Imana yavuze ko ikibazo iki n'iki gikemuka gutya, intumwa y'Imana yavuze ko ikibazo iki n'iki gikemuka gutya, hanyuma icyo kibazo iyo kibaye gikemuka uku, hanyuma inama nako wabyitwaremo gutya. Ariko ugiye kubaza undi muntu, none reka nsohoke ngiye kubaza ku kagari, reka tufate ngo iyi nama ni nk'inama y'akagari bihari, mbabwire ibibazo nagize n'umugore, kwanza barakunegura, ikindi barabagira inama mwese zo kugirirana nabi, abandi bakubwira ati wafashe ikoti ukiruka. None se guta urugo uri umusilamu byo ni umuco? Ntabwo ari umuco. Umugore se we guta urugo ni umuco? Ndashaka unyumvire bano bantu mu buzima bwawe bwa buri munsi, ni bande bajyanama bawe mu byo ukora? Ni abemera cyangwa ni abahakana? Niba ari abemera sawa, ariko ndashaka guhamya ko abenshi bajya inama n'abahakana. Abenshi cyangwa ndibeshye, icyo cyegeranyo mvuze ndibeshye, abenshi bajya inama n'abahakana. Ni nayo mpamvu ubona ingo zacu zidakunda. Si ajabu wajya no kwishingirira umwana, wajya kubona ukabona umuntu nta soni. Nawe wize koko umwana wa 20 ntaragera na 25 aracyari uruhinja. Umuntu uzasazira kuri 40 yagize 25, ahubwo abarangije 2/3 by'igihe azaba. Burya buri muntu wese ugejeje ku myaka 20 burya bari muri 1/3 cy'ubuzima bwe. Ugejeje 25 bari mu cya kabiri. Ugejeje rero za 35 40 abatangiye kuba expired. Abarabaye expire nk'ubu nkatwe nushaka ntuzaduha ideni kuko nitugihari. Urabona ibivi biruzuye, imyaka yagiye, ibirwara biruzuye mu mubiri, twarangiye. Kandi rero umuntu wa 40 arakiyita ngo ndacyahari. Ngo ntuzagisha inama rero abanafiki bavugwaga, ni bari abagisha inama abantu batarabemera, umva ukuntu Imana ibabaza ikibazo.
Imana iravuga ngo ayabtahuna indahum al-izza, ese abo bakafiri mubagisha inama, mukabagisha inama mu bikorwa byanyu mu buzima bwanyu bwa buri munsi, ese mubakeneye icyubahiro? Allah arabasubiza bati fa innal izzata lillahi jami'an, icyubahiro cyose ni cya Allah subhanahu wa ta'ala. Ubwo ndashaka kugera kuri ya yindi 140, noneho nyigezeho. Wumvise aho twahereye, abagisha inama, abataratara, noneho tugeze ku mwanzuro. Iravuga ngo waqad nazala alaykum fil kitab, 140, kandi twabamanuriye mu gitabo an idha sami'tum ayati llahi yukfar biha, aho muzumva abantu bahakana aya za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa yustahza'u biha, cyangwa zigateshwa agaciro, fala taq'udu ma'ahum, abo bantu ntuzicarane nabo, in hatta yakhudu fi hadithin ghayri, keretse nibahindura ibyo bakora n'ibyo bavuga. Innakum idhan mithluhum, nimuramuka muvuze mukihangana mukicarana nabo, innakum idhan mithluhum, muzaba mumeze nkabo. Inna Allaha jami'ul kafirina wal munafiqina fi jahannama jami'a, Allah azahuriza indyarya n'abakafiri bose mu muriro. Kafiri uraho, umukafiri wavuzwe ni waho n'uhicaye abyemera, sawa. Umunafiki wavuzwe n'uhicaye atabyemera ariko akubaka impamvu zituma hica. Hari n'indi sanayo, indi sanayo ni aya 68 iri muri surati An'am. An'am ni sura ya 6. Allah aravuga ati wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, nubona babandi batita kuri aya zacu, batita ku bimenyetso byacu, yani batita ku idini ryacu, fa'aridu anhu, uzitandukanye nabo. Wa imma yusiyannaka shaytan, hari ubwo shaytani yakwibagiza ukisanga uri kumwe nabo, fala taqudu ba'da dhikra ma'al qawmi adh-dhalimin, numara kubyibuka ko uri kumwe nabo barimo gukora ibitari byo, ntuzicarane nabo, uzahita ubaduka wigende. Rimwe na rimwe tubikoze, hari abantu ujya tona, niba wigiye mu kuvuga ugasanga bakubise n'umuziki, ntuhashyire n'akabuno, ondoka. Niba ugiye mu birori ugasanga abantu, hari abantu ibiryo bunyuranyije n'idini, ondoka. Ujye uhaguruka ugende, bizageze igihe abakafiri bazakora ibijyanye n'imyumvire yabo, n'abemera bazakora ibijyanye n'imyumvire yabo. Asikiri ya Mungu Allah subhanahu wa ta'ala ajya tubabarira kandi atuyobore. Hari igihe tugira amarangamutima natwe tukisanga tuhicara, najya nshaka kuhava ko ari yewe se mukwe mukuru, ko ari yewe se uvuga ijambo, ukicara umeze uko, nkorikisi ubu se mpfiriya. Ariko uramutse uhapfiriye ni kashi kuri dalili ya Qur'an, mwebwe mwese mwicaye aho, burya urubanza rwanyu ni rumwe. Niba usanze abantu bateguye ubukwe mu kabari, ugatungurwa n'ibyapa bya mitsingi n'iki, ni mu kabari, astaghfirullah, ugacaho ukigendera. Niba abantu bazanye imihango imwe ya gipagani cyangwa ya kinyarwanda, twe twabivuyemo biriya bintu. Turi muri kitabullah wa sunnati rasulillah. Allah bivuga iki, Rasul abivuga iki, Allah bivuga iki, Rasul abivuga iki. Niba babizanye, ondoka wigendere. Ako kantu turakumvikanaho. Simbizi ko abakobwa babyumvise, namwe mwabyumvise bakobwa bari. Bigaragara yuko ibintu biteguye nabi, birimo haramu, nta mahirwe ukwiriye kubihaye kubyicaramo. Nubu nahicaye ujye uvuga uti uyu mwanya ndi hano, ntabwo nkiri Fatuma, ntabwo nkiri Amina, ntabwo nkiri wa wundi, ntabwo byemewe rero ko umuntu yicara. Ni ukuvuga ngo rero ibintu amakwe yose ni amakwe, kandi amakwe yose ni ibirori. Ariko abemera bagira ubukwe bwabo, n'abahakanyi bakagira ubwabo. Hanyuma nari ngifite byinshi ndibuvuge, ariko hari n'izindi ngero nendaga gutanga, ariko ubu ndangirije ku bintu bitatu. Urubyiruko rwacu ntabwo rushobora kwivanga mu bigare by'abantu badafite ukwemera kukwacu. Icyo ni kimwe. Icya kabiri,
tugomba gukorana ibirori, iminsi mikuru na buri kintu tukabikorana n'abo duhuje imyumvire n'imyemerere. Icyo twacyumvise. Ibibazo byose tuzagira tuzajya tubiganiraho n'abo dufite imyumvire imwe, kuko n'icyerekezo cyacu aba ari kimwe. Iyo ugishije umuntu ugiye ugasaba ikinyobwa upima urwagwa yaguha yadaha akaguha, akubwira ati ubwo amazi ntayo tugira, dore twebwe usabye rwose tumuha urwagwa. Numusaba urwagwa urashaka guha amazi se, araguha ibyo afite.